Amerika nicyo gihugu ku isi gifite idini, gifite urusengero rwa shitani. Gifite urusengero rwa shitani, hajyamo n'abakire pe, batari abaswa, niba ibyo twakwita ubuswa, bafite n'amafaranga menshi. Hakaba n'urundi ruhande akuti irindi dini basenga bambaye ubusa tu. Nta gitangaza kirimo habaye ibintu nka biriya. Uriya muriro rero, Amerika ifite ubushobozi bwose bwo kuzimya umuriro. Bashobora kuzimisha non seulement umwuka, bashobora kuzimisha na CO2. Hari poudre ya CO2 na coke izimya umuriro. Mwese mwize physique murabizi, na coke izimya umuriro vuba na vuba. Ntacyo babuze nibo bakora Coca Cola. Iyo bari umuriro naturel uba wazimye. Noneho ni gute wahereye California? California niho hari economy yose ya Amerika. Ari? Silicon Valley. Hariya nayo iri muri Nayo California. ishobora gushya yose. Kubera iki? Iyo economy iravaye ko iva mu maraso bamennye. Iriya Hollywood niho hakinirwa amafilime yose, niho hakinirwa amaporno. Iriya ntuzi yari ihari, bagiye bakarasa uruhare abantu babigizemo kuri God, ku Mana, bashyira zero. None bagize zero gusa, ahubwo baranasetse cyane, baranayisetse cyane. Nabonye ibintu, ni ibintu byatinzweho cyane rwose, bagaragaza uburyo ngo Imana nta gaciro ifite. Nta gaciro ifite. Njye numva byaha isomo ibi bintu, ntabwo ari accident isanzwe. Kandi murabizi ibyo ndumva ko duhora tuvuga ko turi muri sous verso, isi igomba guhinduka byanze bikunze. Iyi ni verso, isi igomba guhinduka.